Okay. Bakunzi ba filime yacu, bakunzi ba filime The Homeless Girl, reka nongere mbakire, mbahe ikaze kuri channel yanyu mukunda cyane, channel yacu, channel y'ibyiza. Noneho ubundi kera Abanyarwanda, abakuru nibo njya numva babiganiraho, ngo kera nibwo habagaho ibintu nk'ibi bikunda gutambuka muri filime rwose. The Homeless Girl, filime mukunda cyane nanjye natikuyemo, ariko mbere na mbere reka mbanze mbabwire ngo ibihe byiza kuri wowe unkurikiye aho waba uri hose, wowe wakoze subscribe ni iby'agaciro kuri wowe, kandi Imana rwose ikomeze ibahe umugisha. Nawe ukigera aha ngaha rero, icyo nakwibutsa ni ugukanda subscribe, ugafungura inzogera, ukatwandikira muri comment, ukatubwira ukuntu ubona ibikorwa byacu, cyangwa se ukagira filime cyangwa ikiganiro wadusaba tuzagukorera mu yindi video izakurikira. Ni ibyo njye mbasaba, naho ubundi njye nkabaha icyo nakwita nk'ibyishimo kugira ngo namwe mukomeze mugubwe neza, mudukurikirane, mudukande subscribe, dukomeze tubane. N'abatindiye, reka tuganire kuri ino filime rero yacu The Homeless Girl, EP ya 84 rwose, nk'uko ubibona kuri screen yawe. Icyo nakubwira ni ukuri iki kiganiro ukakirangiza kugira ngo ikintu cyose nzashyiraho tuzajye tuba turi kumwe gatanu ku kandi. Nibyo njye mba ngusaba byonyine, tudatinze rero cyangwa se tutiraje i Nyanza nk'uko Umunyarwanda yabivuze, reka dutangire tureba ibintu biri kuba muri ino filime. Uko mubizi cyane cyane rero dukunda kubana cyane akenshi, nubwo tubana mu mafilime, ntabwo mwe mumenyereye kuza kuboneka muri filime yacu The Homeless Girl, ariko na filime nayo iri muri filime zikunzwe cyane hano mu Rwanda, iri muri za top nayo 10, harimo Umusore w'Umukire, Rw'Ibanga, Inzira y'Umusaraba, The Contract na filime Inzira y'Umusaraba, tutibagiwe n'Agahinda k'Imfubyi. Izo ni filime ziri gukundwa cyane cyane, no gukunda kubakoraho ibiganiro. Uyu munsi rero ngo ngarutse muri The Homeless. Nk'uko mubizi, uru rukundo ubundi njye ntabwo naruherukaga, ahubwo uru ni urukundo nkunda kumva nko mu matiyatire cyangwa se mu makinamico. Uru ni urukundo rwiza cyane, nyuma yo gufata uri, tuvuge urugero, uri mu kigero kimwe cyo kuba ufite amafaranga, gusa ntuvuge ati uriya ntabwo namukunda kuko nawe adafite amafaranga, ntabigenderaho, ahubwo ukagukunda. Icyo nicyo bita urukundo. Mwa Banyarwanda mwe rero munkurikiye, mwe mwakoze subscribe, cyangwa se mwe inshuti za channel yacu dukunda cyane, nyine murashaka ukuntu namwe mugira urukundo kugira ngo Imana ijye ibaguma namwe ibahe umugisha, kuko uru ni urukundo rwiza cyane. Urabona ko nk'ino filime ni nziza cyane cyane rwose, ntabwo irimo urwango rw'uko ngo umuntu ari hasi ye atari umukire nkawe cyangwa se atari mu rwego rwe, ntabwo agendera kuri bya bindi ngo nta nubwo ngo yafunga araseze, ahubwo we ikintu akora ni ukumenya ko uwo akunda rwose niyo ataba abanganya ubushobozi, gusa urukundo we aba abona ko rubaho. Uru rero ni rwo rukundo tuba dusabwa cyane cyane muri icyo twakwita nko mu isi yacu cyangwa se muri ubu buzima tubayemo. Uru ni rwo rukundo rwakwiye kujya rutambuka cyangwa se rugahabwa buri muntu wese. Icyo ngusaba rero ni ukuza tukungurana ibitekerezo, ukareba ino video, ukambwira uko wayibonye, ukambwira uko ubyumva muri comment, cyangwa se uko ubona uru rukundo wowe ruba rumeze muri ino filime yacu, kugira ngo tujye tuganira byimbitseho cyangwa se tuvugane tuziranye. Ikintu wowe usabwa ni ukwandika muri comment, ukambwira icyo nakora kugira ngo nguhe package yuzuye, kugira ngo uhagume hano, cyangwa se unkandire subscribe kugira ngo ndebe ko nanjye byazagira ibintu bingaragariza cyangwa se byazagira icyo bingezaho. Nicyo kintu cyonyine ndagusaba rwose. Turebye ku rundi ruhande, mu yandi mafilime maze iminsi, nubwo namaze iminsi nakora, murabyumva ko ijwi ryanjye rwose ntabwo rimeze fresh, ntabwo rimeze neza. Usibye kuvuga ati ba bakunzi banjye se bameze gute, kubona atari kubagezaho ibiganiro, babaye gute? Nkavuga ati reka nyarukire ku buhanga bw'ibyuma ndebe ko nabakorera nk'ikiganiro kimwe basi mube mureba cyangwa se mube mwumva ijwi ryanjye. Mba mbizi ko nanjye munkumbuye, gusa nanjye mba nkumbuye kubana namwe, kwihoranira namwe. Icyo mwebwe munyereka ko turi kumwe ni ukwandika muri comment, mukareba video yanjye, mukayisharinga, kugira ngo nkomeze mbone ko nanjye ndi kumwe n'abafana cyangwa se ndi kumwe n'abakunzi banjye. Rero aba ari iby'agaciro kandi ndanabubahira. Mu mafilime rero tutagiye tureba muri ino minsi harimo Urw'Ibanga, The Contract, Inzira y'Umusaraba n'Agahinda k'Imfubyi. Gusa ejo narakoreye, nubwo ari iminota 2 gusa, nabakoreye akaganiro gato ku musore w'umukire. Reka rero mbabwire ngo duhure muri video zitaha, ndaza kubakorera ibiganiro birambuye.